kuwa mbere ukwezi kwa cumi na kumwe makumyabiri n'umwe bibiri makumyabiri na kabiri. Uyu ni umunsi wa 325 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi nzaguhera umugisha mu ijambo ryanjye. Yeho, amen. Gutegeka kwa kabiri 17 umurongo wa 19. Icyo gitabo azakibane aje agisomamo iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko no kuyumvira. Umva mwene data, ngo nzaguhera umugisha mu ijambo ryanjye. Ijambo ry'Imana utangire kuryumva neza bitandukanye n'uko waryumvaga. Ibagirira neza, ikabakurana, ikabageza kuha ahandi yabahamagariye. Mana, ndagushima ku ijambo ryawe ari ukuri. Ijambo ryawe ni imbaraga, ijambo ryawe ni ububasha. Igihe cyose turisoma, igihe cyose turyumva no kurikurikiza, rituviramo ibintu bikomeye cyane, ukadukingura imiryango yari yarakinzwe kandi ukatwinjiza ahantu utateganyaga. Urakoze ko mwene data umuhaye mwami kumva ijambo ryawe kandi ukarimuhera mu mugisha. Reka buri nyuguti yose ijambo ryawe izamubera ubuzima. Reka ijwi ryose rivuye mu ijambo ryawe rizamubera ubuzima. Reka ikintu cyose kivuye mu ijambo ryawe kizamukura kandi kimugeza ahandi. Uhereye umunsi umwe kuri kunda no kurisoma, narisoma ryumve kandi buri inyota n'urukundo kurisoma ntacika intege, ahubwo uko risomye rimugirira akamaro. Urakoze mwami Yesu kumuhaye uwo mwuka wo gusoma ijambo ryawe no kurikurikiza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.